Imana ishimwe, turabasuhuje bera b'Imana, nshuti z'umusaraba wa Kristo Yesu. Tunejejwe n'Imana igihe nk'iki, isaha nk'iyi, ku bwawe wemeye gukurikirana ijambo ry'Imana ku Mukangusi TV. Ndagira ngo twifatikanye dutegure imitima yacu dusenge, hanyuma tuze kubona n'undi mwanya. Ndumva mbere y'uko dusenga twabanza tukaganira nk'iminota itatu cyangwa ine, tukabona gusenga. Amasengesho, Bibiliya iravuga ngo gusenga k'umunyabyaha ni ikizira mu maso y'Uwiteka. Hanyuma abigisha twakigisha, reka nanjye nishyiremo kugira ngo bibe rusange, twakigisha tukababwira ngo nta sengesho ry'umunyagara. Icya kabiri tukababwira ngo nta usenga akina, tukakubwira ngo umuntu utakurusha gusenga ntakagutera ubwoba, tukabizana mu irushanwa kuko nta muntu usenga akina. Ariko ashobora gusenga akiraniwe, amaso ye ntareba Umwami Imana. Uyu mwanya ndumva nshaka ko dusenga mu byiciro byinshi, haba gusengera abarwayi, haba gusaba umugisha mu isengesho, haba kwinginga Imana, haba kwatura agakiza ku bugingo bwawe, haba kubwira Imana ngo nkomeza, nshingisha intambwe, mu byiciro runaka uko wumva uyobowe n'Imana, Imana ikagufasha mu bibazo ufite, Imana ikagufasha. Ariko ndagira ngo tubanze twibuke, hari ijambo Yesu yabwiye Umusamariyakazi bari ku iriba ry'i Gerizimu. Yaramubwiye ngo igihe kirageze ndetse kirasohoye, ubwo abasenga Data bakwiriye kumusengera mu mwuka no mu kuri. Aramubwira ngo ntibikiri ngombwa kujya i Yerusalemu cyangwa kuri uyu musozi wa Gerizimu, habe n'ahandi yewe na Maka. Aravuga ngo kuko Data ashaka ko abamusenga bakwiriye kumusengera mu mwuka no mu kuri. Ndumva ashaka ko dusengana Imana, ariko ubanze wigenzure, ubanze wikontrole mu muntu. Mu muntu habamo uruhande rujya rutera umuntu gucumura bitewe n'uko hari uruhande rureba iby'isi cyane, hari n'uruhande rwumva bagukomeretsa kenshi, hari n'uruhande rureba intambara cyane. Ariko Imana iguhindukize, ikurebeshe mu ruhande rw'ubutsinzi kwa Elisa. Elisa yarebaga muri kote y'Imana, ntiyarebaga muri kote ya Satani. Gihazi yarebaga mu bamurwanya akerekwa ingabo zabateye, ariko Elisa we si ngombwa ko amenya abamurwanya n'abatamurwanya, byari ngombwa ko amenya ko Imana we nawe bafitanye ubusabane, agasenga akizigura. Niko umwanditsi yavuze, yaravuze ngo ariko njyeweho nzajya ndyama nizigure kuko umwami wanjye ambereye maso. Rero reka dufatikanye dusenga Imana. Mana Data wa twese, se w'umwami wacu Yesu Kristo, Imana y'imbaraga, Imana yahanitse ikirere, Imana yiremeye ijuru ryo yonyine, Imana yadendeje inyanja, Imana iza urugero, Mwami rw'ibihumeka biri mu isi, turagushimiye. Uri Imana y'inyamaboko. Nyemerera nkuvuge, ni wowe Mana itajya ikiranirwa. Ikindi kiriho, ni wowe Mana yumva, ni wowe Mana ikora, ni wowe Mana isubiza, ni wowe Mana ibera abantu maso. Uwiteka Mana nyiringabo, umuremyi w'isi n'ijuru, ni wowe Mana wamenye ko dupfuye, ku munsi w'urupfu rwacu duha Kristo turazuka. Ni wowe Mana ijya imenya amakuba turimo, aho abantu batari ujya uzuka habana natwe, aho tuburiye ibyiringiro ujya uhaduhera imbaraga n'inkomezi. Turagushimiye uyu mwanya tugiye kukuvuga. Ntabwo nzi twaguhera he, sinzi twaguhera he. Duhereye turi mu nda za ba mama, turi urusoro wabanye natwe, uduhume umwuka duhumeka, byaduhigaga byari byinshi, ariko uraturengera. Icyo umaze kumenya cyo ni kimwe, ni uko umuntu wese uriho abanyeho n'umugambi wawe, hari icyo umushakaho, hari icyo ushaka kugeraho kuri we, hari n'icyo ushaka kumugezaho. Ariko isi turimo iragenda ikadufata, ikatugota, iragenda ikatuboha, iragenda ikatunaniza. Ariko uyu mwanya nifatikanyije n'umuntu wese uteze amatwi isengesho, nifatikanyije n'umuntu wese uri hirya no hino ku isi. Mwami, hari ijambo wavuze mu gitabo cy'Ibyahishuwe Yohana, waramubwiye ngo genda ubambwire ngo nshyize urugi rukinguye imbere yabo. Nanjye ngushimiye ko ukinguye uru rugi kugira ngo ahangaha uyu muntu ari tuhahindure urusengero rwera, hanyuma tuganire nawe. Ndagushimiye ko ukinguye urugi ku Mukanguzi TV, ukabikaba communication, bigatuma tubonana n'abera. Ndagushimiye ko
tubonye aho kuvugira ndagushimiye ko tubonye aho kwaturira izina ryawe mana uri imana ikomeye uri Adonai bivuze kuri imana ukora icyo ushaka uri Jehova Rafa umukiza wacu mwami uri El Shalomo mwami uri Jehova Shama uri Jehova Tikeno bisobanuye uwiteka gukiranuka kwacu uri Eli Orama uri Elayon imana isumba byose mwami nta na kimwe utari cyo kuri twebwe ku mfubyi uri Data wa twese ku bapfakazi ne umugabo w'abapfakazi mwami ku badafite shinge na rugero ni wowe ubabeshaho nyemerera gushimira ubutware bwawe ibyo byose ubidukorera tutabiguze ubidukorera tutabyishyuye nta nyishyu twabona nta kiguzi twabona ariko mwami ni kubw'ubuntu bwawe ndetse busaga nibutse ijambo umwanditsi w'ubutumwa bwiza Yohana yanditse yaravuze ngo ibimwuzuye nibyo twahaweho twese kandi n'ubuntu bukurikira ubundi utugiriye ubuntu none uyu mubyeyi yabonye gushikama utugiriye ubuntu uri inzu y'umukobwa wari usuzugwa umuhindu w'umunyacyubahiro utaruzwi mwisi umumenyekanishije mu ijuru imbaraga z'Uwiteka ziratangaje mana we twavuga iki tukareka iki ni wowe usubiza kwifuza kw'abihebye n'ahana waramutabaye umukiza Penina none mwamya guhora ku ngoma ninde muri twebwe wakwambaza n'umutabare hari ijambo Yesu yatuye n'akanwa ke mwami w'abakwizera turagushimiye waravuze ngo niba umucamanza utita ku bantu utagira imbabazi n'impuhwe hagirira neza umupfakazi kuko yamutitirije mwebwe n'iki cyatuma Data wo mu ijuru atabumva mwasenze amanywa nijoro none Elohim we turagushimiye kujya wumva gusenga mana we ujya wumva gusenga nyemerera tujye hejuru y'ibiri mu isi byose udukuze uturenze isanzure ry'umubiri uduhagarike mu cyumba cy'umwuka wera tubone uko tuganira nawe udushyire mu ruganiriro rwawe dusaba utwumve mutware mwiza erega mwami nyaguhora ku ngoma twabonye kimwe kizitira isengesho ko ari icyaha ariko niba hari impamvu y'ibyaha n'ikirego cya Satani tukimenyesheje amaraso ya Kristo niba hari impamvu z'umubiri tumenyesheje umwuka wera niba hari impamvu z'intege nke ya tuzimenyesheje ko ari we mana y'imbaraga nta mpamvu nimwe yatuma umuntu kwizera adasenga mwami nyaguhora ku ngoma niba kuvuga atabishobora nasengesha umutima niba umutima urimo agahinda nanihisha ubugingo mwami nyaguhora ku ngoma ndabizi neza kuri imana ijya yumva uri imana yitoranyiriza umuntu utamutungiwe urutoki ndagusabye gira icyo wakora hindura ubuzima nyuranye ibihe amaboko yawe aratangaje ni we wenyine washoboye kurerera Mose kwa Farawo umuhindura imbaraga zikomeye uramwihuza wowe ubwawe wihuza nawe umuha imvugo yawe none aha hantu uyu muntu ari atashobora kuva muri ubu buretwa vugana nawe nk'uko wavuganye na Mose Mose yari umunyantege nkeya yari umuntu utazwi mu gihugu cya Mediyane ariko urangije umubonekera mu gihuru cya kumuriro uravuga ngo ndi Uwiteka Imana isumba byose imenyesha uyu mutima imenyesha ubu bwenge imenyesha uyu mubiri imenyesha aya mahanga doribori ya Simoni arayisika mwami nyagora ku ngoma nasomye ijambo ryawe rirambwira ngo iyo witegereje amahanga ngo uyabona nk'igitonyanga kiri mu kibindi ijambo ryawe ryarambwiye ngo amahanga iyo witegereje uyabona nk'umukungu ugufashe ku munzani igitonyanga kiri mu kibindi ntigishobora kubuza umuntu uteka guteka mukungu gufashe ku munzani ntujye wongera n'amagarama ibyo twebwe twita bikomeye biterwa n'aho twabirebeye mana we impamvu y'umuntu abona iminsi imugoye mpamvu abona ibibazo bikomeye yabirebeye muri kotero vide ye mu mpande itarimo ikintu ahantu adashoboye ariko ndagusabye muhagurutse umushinge ku rufatiro rw'agakiza mwami nyaguhora ku ngoma hari umugabo wigeze yahura n'ibibazo witwa Zerubabeli umusozi uramwitambika wigira karaha kajya he agiye gusenga buri amagambo avuga uramureba ubona yataye ibyiringiro ubona yarekeye kwizera uragenda uvugana n'umusozi
urahubwira ngo wiyita iki nyemerera mbaze ubu burwayi ubare karande ku muntu wawe bwiyita iki iki gishomeri cyiyita iki iki gisuzuguriro cyiyita iki ubu bugumba bwiyita iki mana nyagora ku ngoma waduhaye urufunguzo rwo gufungura no gufunga funguye amahoro n'umunezero ku bw'isezerano ryera ku muntu uteze amatwi isengesho ku muntu uri kugusaba ku muntu uri gusenga uru rubanza naba ari wowe uruburana mbaraga z'Imana ujya iburana ugacura urubanza rutari urwa kibera Mana nyaguhora ku ngoma njye ubwanjye birandenze ni wowe Mana yonyine yibutse Gideyoni mu gihe abamidiyani bari babateye inzara urambwira ngo wamunyembaraga nyamara imbaraga Gideyoni wamubonanye si izafo y'icumu ngo arasa umumidiyani si inkoni yateruye ntabwo ari ibuye nuko yatinyutse gusa ajya ku mugaragaro none uyu mukobwa ntagaragare nk'umunyembaraga kubwo kwemera kugusenga uyu mama naba ari kwagaragara uyu musore naba ari kwagaragara uyu mupapa naba ari kwagaragara ijwi ry'ihumure rihamye imbaraga z'Imana rivugane nabo umutima wabo wumve imvugo y'ijuru ikirere cy'imyuka mibi turagisenya isi y'ikuzimu turayifunze mu mbaraga z'Uwiteka ineza y'Imana nigaragare kingura ikirere cy'umwuka uyu muntu akumve mwami tumenyereye gusenga wowe ukatwumva ariko twe ntitukumve kingura ikirere n'abakumve vugana nawe n'abakumve muhembure mu bugingo yongera ahinduke muzima turasenze mwami iteka ryose twebwe iyo turi wacu mu mubiri tuba turi kure yawe nyemerera ngo uhubu ubuhamya bwacu n'ubwacu iyo tugiye gusenga twibuka amazu tutarishyura twibuka imodokari z'imugaraje twibuka abana batarajya ku ishuri twibuka inshyize umugabo n'akarengane dukorerwa twibuka abagore batunaniye ibyo nibyo twibuka mu isi y'umubiri twibuka ko ejo ntabyo tuzarya twibuka ko ntacyo tuzambara twibuka ibibiri aho ngaho bicogorera aha ariko kingura ikirere cy'umwuka Yeremiya yigeze yasenga arasenga ari mu mwobo aravuga ngo mbega Uwiteka we warashutse nemera gushukika nyamara ibyo yabonaga n'ibyari byoroshye pari raporo n'ibyari bimuzengurutse uramanuka uravuga ngo umva Yeremiya we sindi Imana y'umushukanyi ntabwo Imana yaduhamagara ari Imana ishukana ntabwo Imana yagize uyu muntu umukozi wayo mu murimo ari Imana ishukana ntabwo Imana yahamagaye ibishyanga si Imana ishukana oya n'ubwenge bwacu budushuka ibyo ngibyo myuka mibi yakwicarira kuri cyo tukabonura Imana yananiwe gukora ariko nyemerera nkubwire ngo urashoboye hari igihe nyamara twakubonye mu minsi yashize hari ijoro wigaragaje nk'Imana hari amanywa wagaragaye turi kwa muganga hari igihe turi mu ishyamba twakubonye hari igihe turi mu muhanda wadukijije impanuka hari igihe dushonje watugaburiye hari igihe tutambaye watwambitse hari igihe ubukwe bwenda gupfa wabukoze hari igihe nyagora ku ngoma nta kazi wakaduhaye hari n'igihe wadutunze tudakora ariko tubaho hari igihe waturinze ibyorezo by'indwara bituriho hari igihe wakinze imiryango ya gereza tuyireba ibyo byose ni ibihamya bigaragara kuri Imana yakoze twatuye mu baroza ariko turacyariho twagendanye n'ababisha bacu ariko turacyahari twarenze imitego y'abaroza ariko turacyahari baducukuriye inzoba ariko ntiturakazigwamo mwami w'ineza ni iki cyatwibi twemeza kutarakora uri Imana yakoze kandi uri Imana ikora kandi uri Imana izakomeza gukora none mwami Yeremiya senza atyo uramubwira ngo Yeremiya we ntabwo nagushutse ahubwo ntabaza ngo utabare wereka ibindi bikomeye biruhije utamenya Yeremiya igitondo kimwe atungurwa na Nebuzaradani amukura mu mworo aramubwira ngo igihugu cyose kikuri imbere aho ushaka kubonere yari kujya mwami jya guhora ku ngoma cira abantu iyi nsira buri muntu wese umwereka igihugu imbere ye buri muntu umwereka umurima wera umwereka iriba ryamara inyota mwereka akazi katarimo gukiranirwa mwereka imirimo yawe ikorerwa aho yakicara agahamya gukiranuka kwawe ndagusabye kinguye ikirere cy'umwuka kugira ngo ineza y'Imana igaragare ese mwami ni iki cyabura mu butabazi bwawe hari igihe impamvu yaba twebwe
bwe ariko bikorere gukiranuka kwawe ireba mu rukundo rwawe mwamenya guhora ku ngoma ongera uhindukire muri rwa ruhande rw'imbabazi zawe wibuze ibyo wendaga kutugirira by'uburakari utugirire neza kubwo gukiranuka ntabwo ari kubw'imbaraga zacu si kubw'ubushobozi bwacu byose ujye ubikora byose ujye ubikora byose ujye ubikora asante baba Yesu ndagushimiye kubw'ubuntu bwawe kubw'agakiza kawe gahoraho kubwo gukiranuka kwawe ni mu izina ryawe Yesu Kristo amen.